UR kaminuza y'u Rwanda twese dukunda twemera yakagombye kubidusohorera abakontabure beza. Niyo buri gihe Obadia Biraro umugenzuzi w'imari ya leta buri gihe yayiregaga muri pake ko icunga umutungo nabi. Ni ukuvuga iratubwira ngo ariko ngo tuzabasohorera abakontabure ngo bari qualified ngo bazaza kubacungira umutungo neza, nyamara ibyo batanga ntabyo batunze. Mu by'ukuri hari ibyo bafite ubwo, sibyo? Ubwo nayo tugahita tubona ko abakontabure isohora baba baciriritse. Hanyuma indi ngingo nashaka ko tuvuganaho na Deon ni ijyanye n'uburezi. Hari ukuntu twavuze turabivangavanga cyane n'ibindi bintu na politike z'ibindi bintu bisanzwe. Nshaka ko tureba ku burezi muri rusange. Deon ni umunyeshuri wabaye umunyeshuri mu Rwanda. Nshaka guhera ahantu wamenyeye uburezi hambere wari umunyeshuri, hanyuma uza kugera mu mwana mu mashuri abanza kugera mu yisumbuye komeza urazamuka ngira ngo wigishe no muri kaminuza, ariko kugera kure ku burezi. Uburezi bwo mu Rwanda umuntu wavuga yuko buhagaze neza barahari babivuga, ariko umuntu yuko wabivuga bizi abyemererwa n'umutima we n'umutima nama ko ariko bimeze ni mbarwa cyangwa se n'utabuzi. Uburezi bwo mu Rwanda uhuye n'umunyamahanga akubaza ngo education mu Rwanda ibezite, wamubwira ko imeze gute? Abanyarwanda bajya bagira umugani ngo ukanga kwimena inda. Uretse kwanga kubona kwimena inda gusa, urase mbivuga uko byakabaye afite umuti, ntanse ni ngombwa ko mbivugira aha, bibaye ngombwa ko mbivuga, bibaye ngombwa ko nimena inda nkavugisha ukuri, kuko buriya imwe na rimwe kubera gukunda igihugu hari igihe uvuga uti ibi ngibi naba nimena inda. Ashobora nko kuba agiye guha nk'akazi umunyeshuri wize mu Rwanda akagukoraho referensi akakubaza ati uburezi bwo mu Rwanda bwifashe bute ngo turebe ko abantu twabaha akazi. Wambwira uti gerageza urebe ukuntu abo bantu bameze, uti muri iyi minsi ndi no kuboneka cyane, uti nazakubwira, ariko bibaye ngombwa ko mubwiza ukuri wambwira uti shaha abo banyeshuri mwongera mubigishe, ndabizi ko ibyo bagiye gukora bitari byo. So wabumubwiye wabanze buriya mu Cyongereza iyo kugira ngo utabwira ko umukobwa ari mubi, iyo umuntu akubwiye ngo ya not beautiful, so beautiful ikintu bije kumaramo nuko beautiful bivuga ubwiza, ariko uramutse umubwiye ngo ya ugly uri mubi ntabwo bivugikana neza. No mu Kinyarwanda ntabwo uri mwiza, ariko bitandukanye no kuvuga ngo uri mubi. Urumva? So abiga ndimi barabizi, so ijambo hari ukuntu ushobora kurikoresha. Arakano ka blaga bamwe bajya bakoresha, munabwira ngo Deo uri umunyabwenge, nyuma ariko nagahubwiye ingano yabwo. hari tipe bajya bavuga ngo nyine hari ukuntu ukunda kuvugana, njye ntabwo nzi gutereta mu buzima busanzwe, noneho hari ukuntu umuvugana n'umukobwa akakubwira ngo biriya bintu ukora ngo njye mbona ntabishobora, ngo mugihe ngo mbona bikomeye cyane, tujye byera gutekereza uti biranavunana, so akumva bonisa ngwigo sha. You know, so uburezi dufite ikibazo. Nigeze kubikubwira, dukeneye umurongo. Hano kicara bakavuga reka tubuhe umurongo kabisa, mbese duse naho twibagirwa byose, uburezi tubuhe umurongo. Ntekereza waruvuze uti hari abo mutabyumvikanaho cyangwa se hari wavuga ngo bumeze neza yenda kubera inyungu runaka. Icyo cyaba ari n'ikibazo, kuko niba uyu munsi ubyuka ugahindura ukavuga ngo abana banasare kugeza mu wa gatatu nibige mu Kinyarwanda, mu gitondo abantu bakagucarenjinga ukabona undi aravuze ngo ya ngo none tubikuyeho nanone, so what? Ni kuvuga ngo ntabwo dufite umurongo wuko tuzi ko dushaka ko abana biga muri ururimi cyangwa ngo barumenye, sibyo? Nta murongo uhamye.
umuntu wese ajyaho kumva ukuntu yabyumvaga mu rugo iwe ariko agomba kubikora. none se nshaka ko deo hano nitujya kuba ibintu icyo dushaka ni umuti. Hari abakubwira bati umwarimu ahembwa make, ese nicyo kibazo? Hari abakubwira bati curriculum cyangwa se integanyanyigisho ni ikibazo, sibyo? Ku kintu integanyanyigisho twari dufite hari ibyo bakuyemo wenda byari birimo, bavuga ko byarimo wenda ingengabitekerezo, ko batakuyemo ibyo gusa, ariko integanyanyigisho yari ihari, niba yari sawa ibindi byari bihari babireke. Ubu njye n'abantu bavuga bati ureba imyandiko ihari yo muri primaire ukibaza icyo byakungura umwana bikagushobera. Harabibaza bati se bipfira muri REB, bipfira se muri minisiteri, uburezi bwo mu Rwanda bupfira he? Reka duhere ku kantu wari uvuze ka mbere k'umushahara. Ubwo turaza gukomereza kuri curriculum, dukomereze mu bigo bishinzwe. Reka nirinde kuvuga REB kuko burya umenye itikirutwa na REB, isigaye yitwa Rwanda Basic Education Board ahari, sibyo? Tuze gukomeza ubwo twavuga ibigo kuko hari REB, hari WDA, hari HEC ishinzwe Higher Education Council, so kugera no kuri ministeri. Reka tuze kuvuga ibyo byaba bipfira mu bigo cyangwa mu buyobozi bwabyo. So reka duhere ku mushahara. So abarimu rero bihangane, batera urutoki, bihangane cyane, batera urutoki cyangwa se bumve ko ntabavuganiye, ariko ntabwo uburezi bwigeze bupfira mu mushahara w'abarimu. So kwigisha ukiri kwicyo sibyo nacyo ndi gusobanurireho. Hari n'abavuga bati cyangwa umushahara w'abarimu nawo bamuke kubera ko umusaruro wo mu burezi nawo bamuke. Mbese ko n'ubundi atari ubucuruzi ngo twungutsa ngahe ngo umuntu arahembwa percentage y'ibyo yakoze. Aho bivuze nuko abantu bize ibintu bijyanye na accounting barabizi, ikintu cyose ugiye kujya agaciro mu mafaranga. Nawe mfitemo bachelor yayo rwose accounting. Urabyumva rero. So ugiye kwangaje abakozi umureceptioniste ntabwo yinjiza amafaranga mu buryo buri direct, ariko umushahara umuhemba ugenda ukurikije agaciro k'ibyo yinjiza mu mafaranga. Uravuga uti nkurikije uburyo yakira abantu, akabasekera, akababwira neza mu gifaransa n'icyongereza cyiza afite. Buri ikigo twubara ko atwinjiza 500. Kubwo impamvu ntabwo twamuha yose twaba duhomba, tuzamuha 250. Urumva ko ugena icyo twita fiscal ubaze mu mafaranga. Tugiye muri logique mathématique ko byahita bijyana, ibyo uvuga byahita bijyana. Batuvuga ngo kubera abarimu bigisha mu mashuri ari privé bahembwa menshi, batanga byinshi, abigisha muri leta bagatanga bike, bagahabwa bike, bagahabwa ntabwo bahabwa bike, bahabwa ibingana n'ibyo batanga n'aba privé. Sicyo shaka kuvuga. Ubwo nanjye usanga urugero rwuzi byo nari nkubwiye byo kuvuga ngo abarimu ba primaire mpamvu bahembwa amafaranga make, ba primaire muri leta bahembwa amafaranga makeya uko batanze umusaruro muke. Ni kimenyimenyi w'umuhanga wikarifiya uzi kwidistinga muri leta, privé iramutwara ikamukubira 4 akajya kwigishiriza, noneho akajya yabona umushahara ungana n'ibyo yinjije muri privé, ahandi ababyeyi bishyura menshi. Hanyuma ikindi kintu kera twiga ntabwo nabashije kumenya ko ibigo bya privé bya primaire nabimenye bimaze gukura. Twebwe mu cyaro twatuzi ko ibigo byose bya primaire ari bya leta rwose. Ariko wageraga muri primaire yo yarangizaga tronc-commun gwera kwanza tronc-commun. Muri privé habaga higayo abana babaswa kandi bishoboye, ariko babaswa byananiye cyane yaraniye gutsinda ikizamini cya leta ntiyatsinda tronc-commun. Noneho rero ababyeyi ko bishoboye bamujyana mu kigo cya privé, bari abana rwose babaswa byananiye. Ariko siko bimeze muri primaire. Primaire umujyana umwana muri primaire ufite ayawe, ukabuze kazaba n'umuhanga, noneho kazahindukira niwe uziga mu kigo cyiza cyane cya leta. Yes. Kubera ko yatsinze ikizamini cya leta neza, ikigo cya leta cyose kiramwifuza. Yes. Kuri ako waravuze ko umushahara rero. Dutangire ku mushahara. Buriya iyi ngingo uko byenda kose, urumva ku muntu uhembwa amafaranga make, uhembwa ubundi uba barimo baheraga za 2011, ubwo mbiheruka baheraga ku 12,000. 12 ahari, yego.
umushahara atari 24 ni 24 umushahara n'ahari. ngira ngo nuko hagenda havamo utundi tuntu tw'amasanse n'iki No, 20 kuko 22 batangaga ibyo bita ngo ni hazaga ibyo bita capitation grande so bakabongeraho ariko bahera kuri 44. So 44 ku kwezi. Nituza kuvuga rero ko bahembwa ibijyanye n'ibyo bakoze baradutera amabuye, ariko ubwo babanze nabo babyumve nyine kuko ingero watanze zisa n'izumvikana. Reka tubanze tuvuge ko manze mvuge ko amafaranga bahembwa atari cyo kibazo ku burezi igihugu cyagira, sibyo? Kuko buriya abarimu rimwe na rimwe twagiye tunabibona, abenshi bibera mu cyaro usanga bisanisha n'ubuhinzi, bisanisha n'abaturage bafite amafaranga, bakisanisha n'abaturage bajijutse, usanga nyine batuye muri ibyo byaro ariho bajijukiye. So, noneho ugasanga babana n'abo baturage ariko bo kubera hari ikindi kintu binjiza, ugasanga urabizi twiga kera wiganaga n'umwana wa mwarimu waramubonaga ukamumenya, yabaga ari smart kandi ubona afite ikinyabupfura, niyo muhuye ushobora kuvuga ushobora kuba umwana wa mwarimu kabisa, so ukabona ko ari umuntu ujijutse unasobanukiwe ibyo ashaka. So ni ukuvuga ngo umushahara tubanza tuwukureho tuwushyire ku ruhande, ahubwo abantu babagenera ibyo gutanga babigena bagendeye ku gikenewe cyangwa se bashaka kuzarema umuntu uzavamo. Kuko icya mbere harimo ubu akazi wabonye ko noneho gasigaye kanakomeye kugira ngo umuntu akabone, bivuze ngo kandi iyo akazi gakomeye kugira ngo ukabone ukarimo agakora neza kugira ngo atirukane n'umushahara ntiwanenga kandi no kujyamo kandi byarakugoye warahatanye, sibyo? Ubwo aho ngaho dushatse twashyira ku ruhande, sibyo? Tukaba tuti uko byenda kose urabizi higeze kuza imvugo ivuga ngo harya ngo mu mpemba ngo umbeshya ko mpemba nkakoresha kumukorera. So supervision zigomba kubaho bakareba ko ibyatanzwe byigishwa uko byakabaye. So njye hari n'ibigo byo mu cyaro nzi bifite amabiblioteke manini cyane, minisiteri uko isohoye ibitabo ijyanaho ibitabo, ariko igitangaje bafite ibitabo byinshi bitandukanye, abarimu bananiwe no kubisoma n'abanyeshuri ntabwo babisoma kuko ni ibitabo byinshi, birakabije kuba byinshi, noneho n'abana ntabwo bazi gusoma, abenshi banitahira aho ngaho, nta n'umwana ushaka gufata ku gitabo, bisomwa na ba bana kuko bo hejuru. Iyo kuvuga umushahara n'ibitabo nta kibazo, ni ukuvuga ubundi ikibazo ni uko abantu badashaka yenda kugira ngo bahite kubita kijye hanze. Ikibazo kiri muri content, ibihabwa ibyo usupervisa, ni ukuvuga ngo ushobora kujya abana ibyo bagaburirwa nibyo bakwiye kugira ngo bakure. Biroroshye cyane. Njyewe mfite umukozi wo mu rugo ugaburira umwana wanjye, ariko buri gihe nkajya mbona arwaye bwaki, sibyo? Njyewe nashyizeho supervisinga ko amata ahayahabwa, nawo umwana ahabwa amata arimo amazi. So ikintu abantu ibyo bigo wavuze, reka mpite nanafatikanya ku buryo tutaza gusubira mu bigo, ku buryo dufatikanya na curriculum direct tukinjirana. Ni ukuvuga y'amazi wowe wiriguha umwana, njye nta kindi maze mpagaze hano kunuza ndi kureba kuri guha umwana bibero, sibyo? Noneho nkabona ari kusomaho, nkabona ari kugotoma, ariko mu gitondo nkabona umwana bwakirakomeje, nkabona uburezi nyine abasohoka nisi ko nabonye ari kunywa kandi agotomera akanayimaramo, nyine yanywaga amata y'amazi, yanywaga nta kintu kirimo, ifunguro wamuhaga nta kintu rifite. Supervisor akurenganya umugaburira, tukanarenganya supervisor, ahubwo aho bituruka nta kintu kirimo. Ariko uzi impuzu ubu zagiyeho, ibigo byinshi by'uburezi byagiyeho, nta kuntu inzego zitagira. Urumva iyo ushyizeho ubu mu murenge hasigaye habamo SEO, Sector Education Office, so mu karere hakabamo DEO, District Education Office. So ku kigo aba director, aba principal bayobora ibigo bafite level of education, aho bazikuyeho ntiwahamenya niba zifite ireme, nyine urumva uko bize niko bayobora n'ibigo, ngo byo nta gitangaza. So ibyo bintu byose birahari, sibyo? Ni ukuvuga inzego zirubatse, ariko bari gukontorora ibintu bitahari, bari gukontorora content idahari. Ni ukuvuga ngo
hari nitujya kwicyo ariko ndakikubasaba mu kanya uri wanze umbwire ngo ese ubu buryo abantu bo muri leta turacyari muri primaire na maternelle biga niko muri privé biga kuki muri privé atari uko bimeze privé ziri mu makosa ziga ibindi bintu bitari muri content yagenwe. Alright, iyo menya ko uza kumbaza ku burezi uzi gutyo byari gutuma nzana ibitabo bya primaire byigishirizwamo muri iyi minsi ukuntu bingana. Reka manze nkuha akagero gatoya k'ejo bundi mu bihe bya covid ubwo mperuka hari inama twe turimo hano muri Galaxy Hotel tuvuga ku bushakashatsi hari harimo n'abantu b'abanyamabanki. leta yazanye amafaranga yo kuramira abantu bafite ubucuruzi bwagiye bugwa hasi muri covid, ariko kubera buriya ibihugu bidakora ubushakashatsi bibaho nabi, bibaho nabi, amafaranga y'igihugu agapfa ubusa, kandi wumva ufite ikibazo gihari ariko kubera ubushakashatsi butakozwe agapfa ubusa. Noneho igihugu gisohora amafaranga yo gufasha abo bacuruzi ngo n'abafite ubucuruzi buciriritse, ariko kibusohoye kiravuga ngo basetinga abantu bazayahabwa muri banki, bavuga ko bazaba bafite za tini numbers n'ibindi bafite amatini, bafite hari bariyandikishije muri Rwanda Revenue, bafite what n'ibintu byo mu bucuruzi, bafite izo document, sibyo? Noneho wibaze, urabizi hari ubucuruzi bataba bagatunze ibyo bintuzi, izo document, sibyo? Kubukorana na banki, kubugira gute. So twasanze turi mu nama muri Galaxy, twasanze abo abantu leta yashakaga guha ayo mafaranga mu bitekerezo bya leta, ntabwo ayo mafaranga bazigera bayabona kuko izo document ntazo bafite. Kandi muri makeya abashaka kuzahurwa n'abafite uko bameze, alright, nta bataragize ikibazo kuko nibo ariko mu gutekereza uzi ko bazazahurwa ari babandi muhura kandi ntabwo bafite za document basaba kubera nta bushakashatsi bakoze mbere yo gukora deal. So noneho wowe hari igitabo, ubu reka mvuge amasomo ubundi yo muri primaire, tuvuge n'ibintu tuzi. Hari imibare, hari ntuza ibyo twitaga STI, bayita science gusa, barabizi ubwo iyo mvuze science aba primaire bahita babyumva. Hakaza social study, hakaza English, hakaza n'indi myuga, Ikinyarwanda, oya ni Ikinyarwanda n'icyongereza. Igifaransa ni abari gake, ntabwo urebye ntabwo ari too much kuko bashobora gukora amasomo nk'atanu ahari aremereye mu privé. Mpamvu ndi kubwira nk'abandi igifaransa barakiga, igifaransa bakiga neza, abana barakivuga muri privé, erega ntabwo babaho nk'abandi. Noneho igitabo cya social ukibonye, urebye n'ukuntu bigenda bisohoka, nko muri bashobora kuba batangira biga ubuyobozi bw'imidugudu mu turere mu wa kane, tatahari mu wa kane, gutyo biga gutyo. So noneho iyo bageze rero mu wa gatandatu kugira ngo barangize nyine bazakora icya leta, biga igitabo, bakiga iyo social study, harimo na religion. Ibaze kwiga religion ya Islamu, ukiga iya Gikristo, ukiga iya Buddhiste, sibyo? Ukongeraho geography. Muri social wumva ibintu bibamo muri social, icyo twita social studies, habamo geography. Twize geography yose uzi wize na za isheri zibamo, hakabamo histoire, sibyo? Hakabamo n'izo religion, ni kuvuga habamo n'icyo na education civique twigaga. Noneho bifate ubihe umwana, twivugire ku mwana wawe undi wacu wepfo iyo ngiyo, ubihe umwana udatahana amakayi no kujya ku ishuri ugenda atoze. Noneho umwana udafite n'amatara mu rugo ubimuhe, ku buryo nageze aho nigesheje no muri privé, umubyeyi wize ufite lisansi mu bintu runaka ntabwo yashoboraga gusubiza ibibazo by'umwana, kumufasha muri homework bisaba ko ashaka coaching kuko biri professional, bimeze nka bya bindi twigaga neza muri secondaire, hahandi twararaga tugakora na etude. Noneho wa mwana, buri umwana utsinda hano muri ibi bigo bya ntuza byacu twizemo byepfo iyo ngiyo byo muri leta, numubona ni ukuri uzamugurira akantu, aba yakoze biteye ubwoba kuko uribuka mu gitondo ni ukujyayo. Noneho wongereho wumve
ndaza kugutandukanyiriza n'uwiga muri prive wongereho biga mu byo bita vocation. Amavocation ni ukuvuga ngo biga mu gitondo abandi bakaza kwiga ku mugoroba. Urumva kandi ngo akaba agomba kurangiza igitabo nk'icyuwo wiga ku ishuri runaka uzi rya prive yiga kuva mu gitondo. We buriya nigishe muri prive no ntabwo ari ibintu byo kuvuga byo gupapira. Wiga kuva mu twavuga mu wa gatatu ahari ndakeka no kuva mu wa gatatu aho nigishaga uva mu wa gatatu utaha ku mugoroba ugera ku ishuri saa moya ugataha ku mugoroba. Uwepfo iyo ngewe ni ukwizira saa 2 batangira saa moya na urumva kuko bataha saa 5:40. Urumva baza kugira akabureke k'iminota 20 akitahira saa 5:40 akazagaruka iyo yize mu gitondo ejo agaruka ku mugoroba. Urumva agaruka bya bindi yabyibagiwe no ku cyoho babisibye no mu ikayi atazamye yibitse. N'umwarimu agendana abantu bari paralele. Ni ukuvuga ubwo umwarimu niba yigisha session ni ya mbere ifite abanyeshuri 40 sibyo usanga harimo nagiye muri 60 50 gutyo. Reka tuvuga ko abigisha mu gitondo 40 no ku mugoroba 40 abafite ubwo abanyeshuri 80 agomba gukosora gukurikirana buri mwana akurikirana. Muri prive ho barakubwira ngo ishuri ntirize kurenza 25 kandi ubwo bo ni rimwe gusa none wa mwarimu wundi wafite 80 sibyo. Ni kuvuga ngo ni nk'ukuntu wavuga uti nta kundi kuntu bimeze so ibiryo ni bike nihangane murye sibyo. Ariko ntabwo ari ngo murarye ariko wafata akanyobwa kamwe agasate k'akanyobwa kizima nuko twabaze ko wariye. Ariko nabicaye imbere bahawe amasine y'ubunyobwa bo baburiye. Ikintu nyirenganya ubundi gihugu kuri iyo ntuza overpopulation yo muri classe y'abantu benshi nta kibazo ubucucike. So ikintu nyirenganya ni kuri content no guhindagura buri gihe. Kugeza ubu ntabwo twe twamenye ikintu kidukwiriye. Kugeza ubu ntabwo twe twamenye ikintu dushaka ko twiga ko twakwiga kandi tugatera imbere ntabwo tukizi. Kukiba ko tutakizi ko warabahindagura. Mvuga ku burezi naganiriye n'inshuti yanjye n'umuntu w'inshuti yanjye ni n'ejo bundi twaganiriye ari kwiga muri Reading University mu Bwongereza yigana n'umuntu muri Hong Kong n'Umudage. Namubwiye so yamumbarije ubudage ko tubwemera bukora gute. Ambwira ati rero ati abadage biga muri pate ebyiri. Ni ukuvuga uri ko ari abenjeniyeri bo baravuga ngo hari umuntu ukeneye gutanga skills mu ishuri education skills. Education skills bwabita mu ki ubumenyi bwigwa yenda ariko tubyita ubumenyi bwigwa. Noneho ariko ibyo nta kintu bivuze ku munyeshuri. Ntabwo twebwe dufite ibigo tubyita IPRSs. Ntabwo dukeneye ku mwana abonana buri gihe na mwarimu utanga education skills umubwira ukuntu bateka inkoko. Mu by'ukuri inkoko ishobora guhumurira hepfo hariya ntamenye igihumuye kandi yarahawe education skills. Ahubwo abadage buriya ngo n'abashinwa nicyo kintu bakora cyonyine birwa basaba abadage abashinwa bakaza kwigira mu Budage kuko uri kubona ko batangiye gukora ibintu byabo. Urumva noneho bo rero izo pate ebyiri bagira hari umwarimu utanga education skills kuko umunyeshuri nyine akeneye gusohoka ufite uri qualified. Noneho ariko mu Gasyata tujya twigarurira ibintu iwacu. Mu Gasyata hari umuntu uzi guhambura moteri ku buryo abantu bose batunze Benz bamuzi. Turamuzi nawe uruzi nk'umuntu ukore moteri runaka ngo arihambura ngo ahita gukoreho ngo shyire ntuza ashanga shyire ntuza. Uwo muntu nawe agomba kuba afite igice ajya kubona naho n'abanyeshuri. Urumva ni ukuvuga itsoke umunyeshuri agomba kubona muri make uriya muntu ntabwo yigize yiga education formal ariko tumuziho yuko ikigo cya IPRC gifite mechanic automobile umwarimu bafite ntacyo bavugana kuri moteri. Muri make ariko byumva uriya ni umwenjeniyeri wize ubukanishi yigisha muri IPRC wenda Kigali ubanza habayo IPRC Kigali yakicigenya ngo ibamo ibintu by'ubukanishi bw'imodoka. Hari mu Gatsata rwose barahari hari abagande hari abanyarwanda yaragiye yigira kuri teri
amaze imyaka 15 amaze guhambura moteri nk'ibihumbi 6 zitandukanye, arayiza arakubwira ati iyi ngiyi dore impamvu inywa, impamvu ihinda gutya, ni iki kibazo. Uwo muntu muri make mu Budage bahita bamuha umwanya akajya IPRC. afite igice gikomeye mu ishuri ry'abahambura moteri cyangwa ry'abigisha imodoka bikomeye, afite igice cyo kubaho utitaye ku kuba nta cyongereza azi, utitaye kuvuga ngo nivo igarukiye turonkome. twebwe ibyo ntabwo twabikora. Ibyo bintu ntabwo tubizi. Twebwe umuntu turagenda tukamupakiramo, ukajya umubwira ukuntu yubaka atazi n'ukuntu sima iryana intoki. Perezida yigeze kubivugaho avuga ku banyeshuri bize ntuza muri Isirayeli. Urabona abanyeshuri iyo bavuye kwiga ibi bintu by'ubuhinzi bajya gukora amatraining muri Isirayeli hafi y'umwaka umwe gutyo. So avuga babohereje rero, bavuye gukora amatraining muri Isirayeli y'umwaka, babohereje mu bishanga, banga kujyayo ngo barashaka kujya mu mujyi, barashaka kwigumira mu mujyi kwa. Ukibaza ko abantu bize ubuhinzi, ko batize amatara n'imihanda, barashaka kuguma mu mujyi bakora n'iki? Buriya urumva nk'umuyobozi uri hejuru sometime yenda ntabwo bazi ibyabereye hasi. Yaza kumenya ko abajyayo bishobora kuba hari deal yindi bakinirwa kugira ngo bajyeyo, hatajyayo umwana wo mu cyaro ukeneye koko kuzakamura igishanga baturanye yavukiyeho. Ahubwo urumva kubera kuba corrupted sometime, urumva dushobora kuba ibintu hari ahantu bipfira twashakaga kubikemura nyamara byarapfiriye ahandi hantu tutazi. Urumva ubundi niba muri Israel umuntu agiyeyo, sibyo, ni igihugu cyateye imbere mu buhinzi, kugira ngo kitwereke ko ari n'abahanga, ejo bakoyeho agapfukamunwa bagati mugende twebwe ni sawa kabisa, twarabakingiye turi tayari, batubwira ati twe turi abahanga kabisa. So umuntu uvuyeyo yakagombye kuba azi neza gukamura igishanga, ariko ntabwo mu buzima bwe ntabwo yahinze. Yabyize kuri tele, nako yabyize mu ishuri, sibyo, aragiye yibera ku mucanga hariya muri Isirayeli batunganyije, wari ubutayu wiritunganyiriza, batunganya umucanga uba mwiza, boherezamo amazi, sibyo. Araje aravuze ati ni gute najya mu cyaro, ariko ibeshye wohereza umwana wo muri Isirayeli wigeze guhinga, uvuye ku cyaro urebe ngo aragaruka akakubwira ngo ubutaka ni inombe ni umusenyi, akabasha kubitandukanya. We yarabizi, ntabwo ari byo kwiga. Ni nk'uko umwana wavukiye ahantu heza ntabwo ari ngombwa kumwigisha amakawa, espresso, macchiato, nuza, cappuccino, no. Ariko ibeshye ubibwira umuturage akubwira ati ibyo bintu by'amakawa ntabwo mbizi, ariko ameruka nyihinga nyigurisha, ndayihinga sinzi n'ibintu byavamo, sibyo. Reka tugakora kuri babadage education yavugaga kwera ni bahura gutyo. Navugaga ko bahura na education skills bayibona, ariko bahura nanone na companies. Ni ukuvuga igice kimwe bagikorera mu ishuri, ikindi bakagikorera muri company, ni itegeko noneho. Ariko ngo buri mwaka baraterana bakapudetinga bitewe n'aho tekinoloji y'isi igeze. Uri kubyumva? Bakavuga no, ntabwo imodoka yakozwe, yenda twavuze imodoka, ntabwo benzi compressor ya 2003 ari kimwe na 2019 ntabwo igikenewe ku isoko. Nidukomeza gukora iyi, abantu abanyamerika baraducika bakimprovinga. Uri kubyumva? Ni ukuvuga hari nk'akanama nka gutya muri Beneri, haba abantu birwa bacungana n'ifaranga riramanutse rirazamutse, nabo rero bagira abantu birwa bakanijisho bavuga bati no, uburezi bataducika. Uzi impamvu abashirwa imodoka bakoze yitwa gutya na gutya yiruka cyane, ikoze iragira ikoranabuhanga bimeze gutya, turongeraho ko itiyubika. Urumva? So niba abantu batangiye gukora iyi modoka ikoreshwa na ntuza n'amashanyarazi, twebwe niba igenda ibirometero 200, twebwe igenda 300, kandi ishobora no gukoresha umuyaga ku ruhande ikaba yacaginga amabatiri yayo. So what? Twebwe turacyarwana n'iya essence, tuzarangiza kwikora essence itakiboneka. So what? Urumva? So education iri improving, ariko ntabwo ari agashya. Urumva? Urameliora, wongeraho utuntu, ariko ntabwo ari agashya uzanamo gashyashya. None mu Rwanda igeze ite rero? Habuze ba bantu bakomeza kuyireberera, habuze ya timu nka kuriya kuntu abantu bacunga umutekano. Buriya hakagombye kuba abantu bacunga
bakaducungira n'abo bana bajya kwiga hanze. Buriya iyo rimwe na rimwe iyo uvuga ibintu uzi kandi uri na jene gutya, uba uzi hari abajene benshi muba muziranye muri ibyo, uba uzi kwiga hanze ikintu bisobanuye. Samutayime dushobora kugira ngo twohereze abana kwiga hanze bafite ibintu bakurayo, naho ibyo bakurayo ntabwo ari ibyo kudutunga. Tukibeshya, turabizi neza ko ibigo nyine tuboherezaho bifite uburezi bwose, ariko hari ibintu abana babura. Kera nayo ambwira ababyeyi ntimukohereze abana muri boarding direct kuko batakaza ibyo affection y'ababyeyi, affection, kuba byibura umwana ataha akaba azi ko isi ataramutanga mu rugo. Ako ni akantu gakomeye muri psychology karema umuntu. Naho iyo ushobora kurema umuntu muri science, ukarema umuntu mu gukanika imodoka, sibyo? Ariko aho kugira ngo ayikanike ari ukwiba ibyuma bya moteri, urumva azi neza icyuma yakuraho imodoka igakomeza kugenda ariko atayikoze, urumva? So iyo hari igihe rero urema uwo muntu udafatikanyije, niyo mpamvu urumva abadage bafata bakavuga bati education irakenewe, sibyo? Ariko hakenewe n'ukuntu uwo muntu aba azi kurema, kuba umudage nyawe, kuba umudage nyawe ukora ikintu cy'ukuri, sibyo? Ntabwo umunyangamugayo, indangagaciro. Izo ndangagaciro rero zibaho ngaho. Ujye kwiga, ashobora kujya kwiga nyine akabari kakamubona iki byose, nta mubyeyi abona, akigenga mbere y'uko yigenga. Kandi umuntu yigenze mbere y'uko yigenga, uko byagenda kose ararumba, kandi arumbira sosiyete uzamuzanamo, kandi nagaruka muri sosiyete, kuko n'ubundi yavuye ku muntu ukomeye, azahabwa akazi uko byagenda kose. Ngo Theo, mfatira uwo mwana umundwarize, avuye kwiga mu Budage, avuye kwiga Los Angeles, sibyo? Cyangwa avuye kwiga MIT, mundwarize. So what agiye gukora iki? Ntabwo azi guhuza. Buriya biragoye kugira ngo uhuze ibyo wize na politike y'igihugu, kuko igihugu kirasetinga, cyamara gusetinga kikavuga ngo dukeneye abatekinisiye bize, sibyo? Kuko nese bisaba kugira ngo ube perezida, ntabwo bisaba kubuzi ibintu byo gukora imihanda, sibyo? Ariko kumenya bisaba kubuzi uwo wabishinga akabikora neza rwose. Ntabwo ibyo bintu by'ibipapuro ntabwo bikenewe, ahubwo ndabishinga ndi. Noneho kubera uri perezida uri hejuru iyo ngiyo muri Afurika, ntabwo uzi wowe Theo azaguhamagara, uramuzi ni minisitiri runaka, kubwire ngo hari abana 6 ngo bavuye kwiga MIT turayizi ko ari ikigo gikomeye muri Amerika. Hari abana 6 bavuye kwiga MIT, babidufasha n'ibi bintu, ariko niba bikora ujye ubona biri gupfa. Vidisiko ko bize MIT nuko batigeze biga indangagaciro ngo bahuze ibyo bize na politike y'igihugu. Urumva ibyo bintu rero nitutabigira, ni ukuvuga niyo education, ni ukuvuga education yo ntabwo tuzayibona yose mu Rwanda irifura, ibyo byo tubyizere, sibyo? Noneho ariko dukeneye base, sibyo? Iyibanze yatuma umuntu buriya nuko ahantu ari mutari kunyemeza ibintu byose wagiye uvuga, hari akantu kamwe wabuze kugira ngo nemere. Ubwo ari kuvugira mu ijwi ry'abadukurikiye, nabonekeza ko ari kubyumva kimwe nanjye. Ntabwo uratwumvisha impamvu education yo mu Rwanda irimo ibice bibiri kandi bihabanye, bituma umwana arangiza muri maternelle muri privé, sibyo? Arusha ubwenge umwana urangije muri primaire ya 5, kandi bose biga mu Rwanda. Ku nteganyanyigisho yo mu Rwanda, politike y'uburezi yashyizweho n'igihugu, ibyo bigo byose bikoresha icyo kintu ntabwo urakinyumvisha. Ni ukuvuga ngo rega ni ikintu cyoroshye, ni ukuvuga umwe yiga muri privé, sibyo? Ahantu nabikubwiye yiga amasaha menshi, sibyo? Kuko ikintu cya mbere uzasanga abantu bari kurekera amabarimu muri primaire mu cyaro, bazakubwira ngo please, ngo curriculum ni ndende, ngo ntabwo irangira, sibyo? Urumva? Noneho kubera kitarangira ni ndende, ariko kubera wa privé afite igihe kinini azayirangiza. Umubare muto w'abanyeshuri, n'umubare muto w'abanyeshuri azayirangiza agere no kuri buri munyeshuri. Mu gihe uwe piriya twavuze nigeze kubivugaho ko yiga mu masession, abiga mu gitondo akazagaruka ejo ku mugoroba, uko byagenda kose ntabwo izarangira. No kuvuga bazamuhitiramo tw'ingenzi. None se niba integanyanyigisho ari imwe, privé tukabona biragenda, mbona privé n'abarangiza bakaperforminga ku rwego bajya no ku rwego ruri mpuzamahanga,
barahari muri prive, mu maprive dufite barahari. Kuki watubwiye yuko ikibazo ari content kandi content usanga ari zimwe? aha reba ikibazo cya content. Reba wa muntu warangije muri prive nyine yenda umukurikirane, sibyo? Noneho umujyane kuki ubwo reka duhita twibaza akantu koroshye. Tuvuge tuti turebe ko uburezi bwashubije ibibazo u Rwanda rwari rufite, sibyo? Si hose tuza kubonera uburezi. Yes. Nibyo bintu bijya byoroshye kugira ngo nibwo turavuga ngo ese content ihabwa abantu irakwiriye, sibyo? Reka duhita twiha akagero koroshye. Ujye ukurikira paka ndayikurikira cyane. Warambwiye utari ko hari ikintu utari kumva neza. Hari abantu bize muri leta, nakubwiye ko batarangije porogaramu. Aho usanga barangiza akarangiza primaire batazi no gusoma no kwandika. Barangiza batazi no gusoma uwa gatandatu primaire. Ariko hari n'abarangiza uwa gatandatu primaire cyangwa se bakarangiza no kwiga amashuri yabo, ariko agaperforming akagira amanota meza, ukabona ko mu kizamini cya leta atsinda neza rwose. Ubwo warutangiye no kundakazamo ukuntu nkubwira ntabwo ubumenyi bupimirwa mu byongereza. Ubona abantu bayiga ngo bize za prive baza bakavuga hanze n'igifaransa cyinshi cyane, oya. Ahubwo uburezi bahawe na content twebwe rubanda tuba tureba dutunga igitoroshi hanze iyo tubupimira mu kuvuga ngo hari igishanga kiba hano hepfo ntuzi ujya mu Bugesera, tuti se abantu bize iby'ubuhinzi kiriya gishanga byibura twe twakibona bagihagazeho bashaka kugikamura ngo abaturage bahingemo intoryi, amashu yagaburira Kigali. Iyo ibyo tutabibonye turavuga tuti bya bintu bize ni ibyongereza byo kujya kuvuga muri Miss Rwanda gusa, ntabwo bize ibyagirira igihugu akamaro. Urundi rugero kugira ngo nkwereke ko content ibikenewe, UR kaminuza y'u Rwanda twese dukunda twemera yakagombye kubidusohorera abakontabure beza. Niyo buri gihe Obadia Biraro umugenzuzi w'imari ya leta buri gihe yayiregaga muri pake ko icunga umutungo nabi. Ni ukuvuga iratubwira ngo ariko ngo tuzabasohorera abakontabure ngo bari qualified ngo bazaza kubacungira umutungo neza, nyamara ibyo batanga ntabyo batunze. Mu by'ukuri hari ibyo bafite ubwo, sibyo? Ubwo nayo tugahita tubona ko abakontabure isohora baba baciriritse, sibyo? Hari umutuganira umuntu yarambwiye wa mugani wawe ngo ni nk'umuyobozi wa REG ushobora kuvuga ngo yabuze umuriro muri telefone, yabuze aho acaginga, ngo nta muriro uhari. So ukamubaza turayobora iki muri REG niba nta muriro ufite? So wasobanura gute ukuntu utanga uburezi uforuma abakontabure beza nyamara akaba ari wowe uregwa kutagira? Urundi rugero kugira ngo nkwereke content dutanga. Nirida biriya bintu iyo ndi gukurikira nuza paka nuza komisiyo y'umutungo muri nteko ishinga amategeko, ndababara agahinda kakananyica. Bati hari ikigo cyagombaga korohereza abantu kwenga ibitoki mu muvure bakandagiramo babyiniramo bari kwiyongera akago kabo, reka leta itanga amafaranga arenga 1,200,000,000 twubaka ikigo kizajya kitwengera gatobe abantu bakanywa kwaga kavuye mu bitoki bikozwe neza. Byuma barabyinsitara, abanyeshuri babyize, ababihagarariye barakora neza cyane vraiment. So ibyuma bigiye bisohora rutuku ni igikoma. Ubwo ni uburezi, so education nyine ni umusaruro w'ibintu abantu bize, sibyo? Bati se byagenze bite? Hari indi mashini rero bazanye, ubwo ni ingero kugira ngo nguhe content. Buriya ni byiza akenshi tujya tuganira, ariko tunaganira n'umuntu byibura ufite amakuru, warasomye cyangwa se ukurikirana ubuzima bw'igihugu. So hari imashini rero bazanye za Gisenyi, abantu babwiye ati muduhinge tungurusumu, barazihinga ye. Noneho tungurusumu bagomba kujya bazishyira mu mashini
imashini ikazumisha kugira ngo urabizi iyo ibintu mushobora guhinga mwabika ibintu mu mwero w'umwaka bikaba bigura make, ariko iyo tubibitse tuba tuzabikenera ejo bundi ibintu ntibyigere bihemba. Imashini bakubitamo ibitunguru n'intuza na za tungurusumu kugira ngo bazumishe zimere neza. Yarazitetse zasohotsemo zabize kapsa, ntabwo izikumisha. So ni abanyeshuri hanyuma aho tubishakire muri tekinoloji iri cheap, cyangwa hari ikintu ugeze kuvugaho cyuko ashobora kuba harimo na corruption. Ni ukuvuga ngo urumva nibyo nakubwiye, dufite ubundi corrupt ni ukubora. Ni ukuvuga hari ukuntu ibintu byaboze, noneho yenda niba ari nk'umuneke ukajya ubona hejuru kakiri kazima, noneho umuntu waca ukagira ngo ibintu ni bizima ariko byabaye corrupt, byaraboze hasi. Urumva ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose uko byagenda kose ubikurikiranye ukavuga uti noneho byose ni yare njye ibintu byose mbishyize ku ruhande, ngiye gukurikirana ikibazo cyabayemo hano uko byagenda kose nta bushakashatsi ndi nabikoraho. Akenshi nirinda kuvuga ibintu ntari najya gutungamo urutoroshi neza, ariko aho uko byagenda kose harimo akantu ka ruswa, harimo kugura ibikoresho bitari byo, harimo kuba waravuze uti bati rero iki gikoresho ushobora kucyensitara umuriro waba mwinshi kikabibaza ngo niba cyabikora icyumweru kimwe kizana wowe gusa atapfa kuba aricyo cyamajya. Wowe watanze uko byagenda kose, buriya niba ari isoko rya miliyoni 700, ati kizima nuko 60 zanjye nazibonye. Sibyo? Ntabwo twubaka ibintu nk'ibyacu, tubyubaka tuzi ko njye kizima nuko nabonye mayanjye ibindi ntibindeba. So noneho ibaze kugira ngo ibintu bibe ruswa itangira imunge kugeza aho umunyeshuri agura amanota. Urumva noneho buri gihe ubundi bisubizo tubibonera mu bikorwa. Njye ntabwo ari ngombwa kwirwa njya gusoma ngo content yatanzwe gute, ngo ibintu bimeze gute mu mashuri. Niba umuntu wasohotse mu mashuri atari competent hanze byonyine no mu gihugu, noneho ibaze tuzagera igihe ryari kugira ngo tujye gukompeta nabo hanze. Niba nibyo wacu twarabinaniwe gusetinga utwo tumashini tworoheje, twarabinaniwe bikadusaba kugira ngo tuzane abanyamahanga. So ni ukuvuga ni education yapfuye yose. Deo ndagira ngo dusoza ikiganiro twe kugaragaza ibibazo ngo twe kwerekana n'ibisubizo aho biri. Education yo mu Rwanda ikeneye ibihe bisubizo? Umuti wawuvugutira yavugutira hehe, wavugutwa nandi? Yego umuti buriya rero nubwo umuti byazasaba ko tubibona ibisubizo tubibona yenda haciye igihe runaka, ariko umuti dore uko wavugutwa kandi mwiza kandi unoze. Nimvuga mu ijambo rimwe biransaba kuza kurisobanura, ntanarisobanura neza cyane kugira ngo abantu bataryumva neza cyane uko mbishaka, ariko buriya bazaryumva. Abantu ibintu n'ibikorwe na ba nyirabyo. Iyo tuvuze ngo ibintu n'ibikorwe na ba nyirabyo, ni uko abantu bicara bagasetinga bakavuga ngo iki gihugu uko byagenda kose ntabwo gikeneye uburezi nk'ubwo muri China direct tubuteruye, twebwe turaherahe. Sibyo? Niba dushaka kurema abenjeniyeri beza, sibyo, aho tuzajya kwigira harahari. Niba dushaka kurema ubuvuzi bwiza, sibyo, aho tuzabyigira harahari. Ariko ikintu cya mbere kidukomereye mu bihugu byacu, corruption. Kujya kuyobora ubizi neza ko ushaka amafaranga, ukanga kujya gukora business aho wakura amafaranga, ahubwo ugashaka kujya ubugitifu uzi ko ari uzaronkera, ugashaka kujya kuyobora ibintu runaka uzi ko ari uzaronkera. Ahantu mon frère ndakubwiza ukuri, je regrette fort iyo mbona umuntu wicaye ahantu runaka muzi neza ko atigeze agira ikintu aharanira, ko ibitekerezo bye biciriritse, ariko ikizima hari umuntu wamushyizeyo kandi ikintu yashakaga ni agafaranga arakabona, nta kindi kintu bimubwiye. Ndakurahiye ntashaka, yenda yicaye muri ubwo burezi, ntashaka no gusoma igitabo kijyanye n'uburezi bwateye imbere bumeze bute. Sibyo? We ikizima baramuhaye, yaratoye akazi aragafite, ntashaka ikindi kintu cyose
cyamuhuza n'ubumenyi mu rwego rw'uburezi corruption iri ku ruhe rwego kuko inzego z'uburezi ziratandukanye mwarimu ushinzwe uburezi mu murenge mu karere mu bigo za REB mu aba inspector kuri ibintu by'imibare akenshi iyo ugiye kubivuga uritonda ariko ndaza kureba muri raporo ya Transparency International Rwanda iheruka gusohoka mu ma IPRCs ruswa yariyongereye cyane. Ubundi urwego rwa mbere rwabaga traffic polisi mu muhanda ahari gutya hari inzego z'ibanze komisiyo ukuntu bikurikirana simbyibuka neza ariko ibaze kwa IPRCs ibigo byo noneho hantu twari duteze uburezi buzima zariyongereye noneho twebwe twarize turabizi noneho tuzi ukuntu abanyeshuri bagura amanota tuzi ukuntu defense itakibaho. Ikindi kintu uvuze muri gisobanuro cya corruption yize ugendana na Ingabire Marie Immaculée ruswa buri gihe ntabwo ari amafaranga kandi ruswa tuvuge nko muri education nk'icyane cya promotion automatique kanaka ageze mu 27 ariko nkeneye ko yimuka kuko umubare dufite bagomba gusibira uri limite reka mukubita ndi 37 babyita gupondera gupondera nabyo bibara mu iyo ruswa buriya byo ni ubujiji bitewe n'abantu twasohoye kuko n'ubundi ntabwo bari qualified sibyo nta kintu bashaka akuzi ko hari umuntu ukorera igihugu ukabona ari gukorera nk'urugo rwe ariko umuntu wese wagiyeho kubwa gafaranga cyangwa ku mpamvu runaka akorera igihugu nyine nk'ako gafaranga ashakamo ntabwo agikorera akibirira icyunzwe avuga ngo kizageraho. So iyo rero atangiye kubwira ngo umuntu mumfashirize nta kintu azi neza ko azi ngo mumfashirize cyangwa se dupondere kugira ngo agende, so ari nk'igihe nk'iyo uri kwigisha umunyeshuri aza akakubwira ngo wamuhaye amanota ukamubwira ati ariko umwarimu muzima amubwira ati ariko amanota nene yatanze kuri bya bipapuro nabahaye ubwo ni bya bindi by'ibibazo niba utarafashemo ayo ushoboye ushatse watwara ayo ngayo wafashe kuko ni nge ahandi ho nta manota ngira mu ntoki sibyo ariko undi arakubwira ati ubwo wabigenza gutya nyine nkagira. So niyo mpamvu koko nk'uko bivuze ruswa ntabwo ari amafaranga gusa ubundi ikintu kizanatwica buriya nta nubwo ari ruswa y'amafaranga gusa dufite n'ikimenyane ikene wabo mu burezi birimo ikintu iyo kijya kumungwa gihera muri ibyo bintu byose ntabwo ikene wabo cyava mu gutanga akazi ngo ikene wabo kibure mu mashuri mbese byaba bite ku kazi no mu mashuri habamo akazi sibyo ejo bundi twize gukora ikiganiro kuri REB cy'abantu bakubwira bati nakoze ikizamini ngera mu minota 80 nsanga banyimye umwanya twabibonye se hari ufite 60 wawubonye na 40 ahubwo warakabonye gasirikira abantu hari wagize ahubwo 27 wagiye ni ibintu biri aho nyine ubona ko biri vague ku buryo ubona kugira ngo tuzakuremo icyo dushaka bizatugora mbese ni ukuvuga ubundi dushatse kugira ngo twubake ibintu ibyo aribyo byose tuzaca ako karengane duce ntuza ikene wabo duciye ruswa urumva ubundi tunabyiyore ntabwo tutiriwe tuvuga ngo twabiciye mu burezi ngo twabiciye muri transport ngo oya tuvuga tuti twebwe duciye akarengane duciye ntuzi ikene wabo duciye ruswa urumva iyo mizi turandagure duce hasi ibyo bintu turamutse tubirandaguye tukabishyira hasi ibintu byose byaba bikemutse. Deo reka tugushimire twaganiriye byinshi kandi ngira ngo bifite abo biri bwubake abantu badukurikiye bafite umwanya wo kuduha ibitekerezo inyunganizi ndetse no kuducalenjinga kugira ngo n'ibiganiro tuzategura ubutaha tuzabe dufite indi ntambwe twateye yisumbuyeho kugira ngo dukomeze kubakira hamwe umuryango nyarwanda. Reka rero ngushimire ku mwanya wafashe n'ibitekerezo wadusangije, nshimire kandi buri wese wafashe umwanya we kugira ngo agire ibyo atukurikiranaho cyangwa se kurikire ibitekerezo n'inama n'ubusesenguzi twakoze, tunamusaba yuko yatanga nawe ibitekerezo kugira ngo turusheho nyine gufatanyiriza hamwe kubaka sosiyete nyarwanda. Nagushimira nkubwira ngo naho ubutaha ibiganiro byacu byo tuzakomeza gukinira kenshi. Yego mwakoze cyane.